Nubwo abagore b'iki gihe rwose bagira ngo Mu bantu baba bariye amafiriti, babyimbye. Nabyo ntituba twabisangiye. Babyimbye, ndimo niyuhakuye, ndimo nsimbukana n'abajura bankubita imitego, amavi yakobotse, ndimo nsenga. Ikote wajya nari hano gusa, ni ngombwa njye ngendera amakote aho ngiye hose? Mu gihe wihaye inshingano zo kujya wamba uhora mu dukote, ubwo narenza iki? Njye nabaye umukozi wo Mbivuga. kujya nirirwa. Mbivuga, amafaranga yarimo hano ari he? Ndakubaza, amafaranga yarimo hano ari he? Reka kwisekesha, urumva? Ko watashye wavambaye. Amafaranga yarimo, ibi ni ibiki birimo hano? Amafaranga yarimo hano ari hehe? Hereza. Amafaranga yarimo hano ari he? Iminsi y'umuntu. Ndakubaza, amafaranga yarimo hano ari he? Ah, banza unyumve we. Nkumve si iki? Si wowe babishyizemo byose? Buri umwe wabishyizemo, tuyobewe ko wabishyizemo ujisho ukuramo amafaranga wowe. Usigaye ugenda na rabero. Aha. Amba. Amafaranga yarimo hano ari he? Zana, zana. Nzana iki? Amakariso y'abagore b'uburara mama. Amakariso yacu. Zana ayo makariso. Amakariso ari he? Kandi ako turana ay urabona amakariso. Zana hano, ndabibonye ibikariso by'umutuku. Nahise amakariso ari he? Ariko ubu ngubu nzabigire niko ntabwo. Ikirayo.